Oyes, oh reka nkwifurije byiza dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeze kutwereka ko mudukurikira. Aka kanya tuje kubagezaho ubusobanuro bw'izina Jacqueline. Jacqueline ni izina rihabwa umwana w'umukobwa ufite inkomoko mu rurimi rw'Igiheburayo, aho rishaka kuvuga umuntu w'ikirenga. Jacqueline mu buzima busanzwe akunda gukora ubushakashatsi kuko aba yumva yamenye impamvu n'inkomoko ya buri kintu cyose. Jacqueline kandi aba ari umuntu ucecetse, ugira ibanga, ukunda gutekereza ku bintu byose n'utuntu dutoya. Jacqueline akenshi abatuje ntapfa kugaragaza ikimurimo kubera ukuntu areba kure kandi agasuzuma ibintu bwitonzi. Ngo kandi biramworohera cyane gufata umuntu waba umubeshya kubera yuko ngo areba kure bikomeye cyane. Mu busanzwe kandi Jacqueline ntakunda kwicara hamwe abakunda ibanga kandi yanga ko abantu bamenya ibye muri rusange. Abatari umuntu kandi wapfa kumva avugira mu ruhame cyane cyane kuko aba yanga kuvuga amafuti, ariko biterwa no kwitinya hanini. Abakunda kwita ku muco yumva ko ikintu cyose aba yarasanze hari impamvu zacyo kandi zifatika. Jacqueline nanone abashaka kumenya no gusobanukirwa ibigendanye n'imitekerereze ye kandi n'imitekerereze y'abandi bantu muri rusange n'imibanire y'abantu. Jacqueline kandi abagiri bakwe ubona ari umuntu ushabutse kenshi, agira amarangamutima menshi, ababara vuba kandi akanarakara vuba. Abakunda kwibaza ibibazo byinshi no guhora atekereza ibintu byinshi. Abashaka kumenya no gusobanukirwa kandi bigendanye n'ubuzima bwa buri munsi ku byo tubona, ku buryo utakumva yatuje atarabimenya ngo bisobanukirwe muri rusange. Jacqueline abakunda kuba akunda umurimo mu buzima busanzwe kandi ngatanorohera abantu babanebwe cyane. Yatageze ku bintu yifuza aba akora uko ashoboye kugira ngo azabigereho mu rwego rwo kugira ngo atuze ku mutima, ariko kandi ngo afite umugabo biramworohera cyane kugira ngo amufashe kugera kuri za ntego yiyemeje. Dushojere dusuhuza abantu bose bitwa ba Jacqueline tubifuriza amahoro y'Imana.